Urashaka Njyagera ni sawani. Jesus. Rero muvandimwe reka ngusaba akantu. Ubwo nagati ushaka kunsaba ngo kansaba ivana hari binigenda. Nyine nagiraga ngo undangire akaye. Ya muvandimwe. What type of plane? Akayede muvandimwe. What is it Imana mvuye? Jesus. Ushaka gukora nabibonye. Ibiki se muvandimwe? Nabibonye shuri. Ibiki muvandimwe? Urashaka Jesus. Urandurira igimbwa ntizi kwiba, icyo ushoboye ni ukunywa. Gegera. Njyagera ni sawani. Urakeka Viera akazizi nkayo wa mbesire nta nahantu mwahurira. Yaragenda upfa rwose yakurasa. Karagwe n'amacinyo wa mbesire. Hano muhirimbi kandi igendere. Po, undi nakuvuga n'inyegera kagenda bakorera akavuna umuheto. Arango kuno cyenge. Kayogawe bari bakumenyesha aya. Ariko imbwa ya nyina inkubise urushi. Umuhungu wa mama bari bampeshe reka ninywe. Ariko sha nyakuramunano utangiye kuba akaziza. Uzi ko neza neza inzoga zakugize imbata. Uranze neza urananira. Gakigore uri kumva amagambo uhurutuye mu munota umwe nari mpfuye. Gapfupfuka nk'ikinyabwoya. Urumva mbere wampereye nta n'isoni. Isoni zegero wenereyo njya nyine. Cyangwa mbonye nkamusonera sha. Nawe kindeba n'ibirinete biri. Ndabona rubanda rukomeza kunanira. Komeza urupfu rw'upfuye rw'akarengane. Umva we rutisa. Ndatangaza miliyoni twanjye. Ubwo mukamusore yaripfuye. Ase nkuru yavuye heko. He? Ngo mwishyure. Nzamwishyura nuko ingurube yarebye hejuru cyangwa barasha. Bazarasha ryarise. Ayiwe umuhungu wa Mukamusoni ndapfuye. Gapfupfukamye gahuye. Reka nze mugushyire neza none. Wagisaza burangoga n'amaso agira. Kuva iki gihe naho tugeze ubu haracyabaho injiji. Injiji? Icyo wakishe wengera injiji. Wagenda gukubita se yakureba akahita kwanga neza neza. Mu bisese nimbarambyaye. Uretse njye kubibwira ko. Watinze agenda urubwira yansanga ahangaha nakungufu neza ndahita munywa. Iki se ko kimagaze hejuru? Nuko nzi yuko ugiye gupfa. Ase nishwe n'iki? Wishwe nanjye kugira ngo ubeho ugomba kumpa miliyoni 20. Nzaziguha zose. Jesus. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana ya.